Nyakubahwa Perezida wa Repubulika y'u Rwanda, bayobozi bakuru b'inzego zitandukanye z'igihugu cyacu muteraniye hano, batumirwa mwitabiriye iyi nama y'igihugu umushyikirano ya 16, mu izina ry'abatumiwe muri iyi nama y'igihugu umushyikirano ya 16, ndagira ngo ntangire nsaba abari hano mwese kumfasha gushimira Nyakubahwa Perezida wa Repubulika wadutumiye muri iyi nama. Turanamushimira kandi kuri byinshi tumaze kugeraho nk'igihugu mu nzira y'iterambere nk'uko amaze kubitugaragariza. Ndabashimira Nyakubahwa Perezida wa Repubulika kuba mwangeneye umwanya kugira ngo ngaragaze uko imyanzuro y'inama y'igihugu imishyikirano ya 15 yabaye umwaka ushize yashyizwe mu bikorwa. Ishyirwa mu bikorwa by'imyanzuro y'iyo nama y'umushyikirano ryahujwe n'igenamigambi ry'umwaka wa mbere wa gahunda y'igihugu yo kwihutisha iterambere twatangaje umwaka ushize, ikaba ari gahunda y'imyaka 7 kuva yatangiye umwaka wa 2017 ikazahiza umwaka wa 2024, ikaba kandi twarivuze mu nama y'umushyikirano ishize. Hari harafashwe imyanzuro 9 muri iyo nama y'umushyikirano. Umwanzuro umwe wari uwo mu rwego rw'uburezi, imyanzuro 3 yari mu rwego rw'ubuzima, 2 yari yo mu rwego rw'ubukungu, n'imyanzuro 3 yo mu rwego rw'umuco. Mu rwego rwo kwishyira mu bikorwa, iyi myanzuro yagabanyijwemo ibikorwa 56. Ibikorwa 44 bingana na 80% byashyizwe mu bikorwa nk'uko byari biteganyijwe. Ibikorwa 10 bingana na 18.2% bigeze ku kigero kiri hagati ya 50 na 80%. Igikorwa kimwe kingana 1.8% cyarebanaga no kuvugurura amashuri y'ubumenyi ngiro cyahuye n'imbogamizi nticyabasha kugerwaho ku gihe cyagenewe, ariko ubu imbogamizi zakuweho ku buryo imirimo yo kuvugurura ayo mashuri yakomeje kandi ikabigenda neza. Nyakubahwa Perezida wa Repubulika, ku mwanzuro warebanaga n'urwego rw'uburezi, hashyizweho ibyumba 286 by'amashuri bikoresha ikoranabuhanga mu kwigisha, aribyo twita smart classrooms, mu mashuri 168, ndetse binashyirwamo umurongo wa internet wihuta. Ubu tukaba dufite ibyumba 1370 bikoresha ikoranabuhanga mu bigo by'amashuri yisumbuye bigera ku bigo 710. Hubatswe ibyumba by'amashuri 922 n'ubwiherero bw'abana bugera ku 1344. Abarimu 62,616 bahuguwe bijyanye n'imfashanyigisho nshya ishingiye ku bumenyi n'ubushobozi bw'umunyeshuri. Hahuguwe kandi abarimu bahugura abandi bagera ku 4,417 mu myigishirize y'indimi. Hahuguwe abarimu 727 mu nzego zitandukanye z'imyuga n'ubumenyingiro twita TVET. Gahunda yo kwiga ingunga imwe yatangijwe mu mashuri yose uyu mwaka, bitangira mu mwaka wa 6 w'amashuri abanza, bikaba byaratumye amasaha yo kwiga yiyongera ava kuri 4 agera kuri 6 ku munsi. Hakozwe n'isuzuma ry'ibikenewe kugira ngo iyi gahunda yo kwiga ingunga imwe twita single shift izatangizwe no mu mwaka wa 5 mu mwaka w'amashuri utaha 2019. Hateguwe kandi ingengabihe nshya y'umwaka w'amashuri abanza n'ayisumbuye izatuma mu gihe kiri imbere abana bazajya batangira umwaka w'amashuri muri Nzeri aho kuba muri Mutarama. Ibyo rero bikaba biri mu ntego twiyemeje yo guhuza umwaka w'amashuri abanza n'ayisumbuye n'umwaka wa kaminuza. Hasubijwe mu mashuri abana bagera ku 55,533 bari barataye amashuri mu mwaka wa 2017. Imibare y'abana bata ishuri yagiye igabanyuka ku buryo yavuye kuri 14% igera kuri 5.6% mu mwaka wa 2016. Mu rwego rwo guteza imbere ubumenyi n'ikoranabuhanga, hemejwe porogaramu nshya zigera kuri 20 kuri porogaramu 30 zari ziteganyijwe mu mashuri makuru na za kaminuza. Mu rwego rw'ubuzima, abaganga bagera kuri 900 bafashwe gukomeza amasomo yabo mu rwego rwo kongera umubare w'abaganga b'inzobere. Abantu bagera ku 260 na 856 bo mu turere 19 barasuzumwe banahabwa imiti ku
ku bari bafite uburwayi bwa hepatite B na C. Ku bafatanye n'inzego zitandukanye hateguwe gahunda yo kujya kuvurira abaturage aho batuye. Muri iyi gahunda abagera ku baturage 145 baravuwe. Hatangijwe kandi gahunda yo gusana amavuriro 5 ariyo ivuriro rya Byumba, Gatonde, Gatunda, Munini na Nyabikenke. Hubatswe kandi amavuriro y'ingoboka twita health posts mu turere twa Rulindo, Kamonyi, Gatsibo, Ngoma, Kicukiro, Muhanga na Nyanza. Mu rwego rwo kurwanya ikoreshwa n'icuruzwa ry'ibiyobyabwenge havuguruwe igitabo cy'amategeko ahana ibyaha mu Rwanda, aho ibihano byakajijwe biva hagati y'imyaka 2 kugera kuri 5 y'igifungo bijya ku myaka 7 kugera kuri 25 ndetse n'igihano cyo gufungwa burundu. Abana bagera ku 1423 bahoze ari inzererezi baragorowe batozwa imyuga n'ubumenyingiro mu byiciro bitandukanye birimo ubwubatsi, ububaji, ubudozi, kwiga gusoma no kwandika. Dukomeje kandi gushyira imbaraga muri gahunda y'imbonezamikurire y'abana bato, dukomeza kurwanya ikibazo cy'imirire mibi mu bana, ari nako dukomeza ubukangurambaga mu miryango mu gutegura indyo yuzuye no kwita ku isuku mu turere twose tw'igihugu. Abana bagera ku 74,248 ndetse n'ababyeyi 13,111 mu cyiciro cya mbere cy'ubudehe bahawe ibiryo bikungahaye ku ntungamubiri kugira ngo bashobore kwita ku bana babo. Mu rwego rw'ubukungu ibyagezweho ni ibikurikira: ingo zisaga 138,490 zahawe amashanyarazi binyuze ku muyoboro mugari. Aha tukaba twararengeje intego twari twihaye y'ingo 115,979. Ingo zisaga 61,546 nazo zagejejweho amashanyarazi aturuka ku mirasire y'izuba. Ingufu z'amashanyarazi dufite kugeza ubu mu gihugu zariyongereye zigera kuri megawate 218 zivuye kuri megawate 108 muri twari dufite mu mwaka wa 2017. Mu rwego rwo korohereza ishoramari havuguruwe ibiciro by'amashanyarazi. Ku nganda ntoya igiciro kuri kilowati cyavuye ku mafaranga 192 kigera ku mafaranga 126, naho mu nganda ziciriritse kiva ku mafaranga 189 kigera kuri 98. Mu rwego rwo kuzamura umuco wo kuzigama hateguwe gahunda ihamye turi butangize muri iyi nama y'umushyikirano y'ubwizigame bw'igihe kirekire, ndetse ikaba twarayise ejo heza. Ku ikubitiro abantu bagera ku 30,660 bamaze kwiyandikisha, ndetse bateganya no kwizigamira amafaranga agera kuri miliyoni 17 zirengaho gatoya. Gutangiza ku mugaragaro uburyo bwo kwizigamira nk'uko nari maze kwivugwa biraba muri iyi nama y'umushyikirano y'uyu munsi. Mu rwego rw'umuco hari by'ingenzi byagezweho muri uyu mwaka. Handitswe ibitabo ku ndangagaciro z'umuco birimo indangagaciro nyobozi z'umuco w'u Rwanda n'inkingi z'umuco w'u Rwanda zihutisha iterambere. Ibi bitabo bikaba byaratangiye gukwirakwizwa hose mu gihugu. Hateguwe kandi hanakwirakwizwa amabwiriza ku mikoreshereze myiza y'Ikinyarwanda nk'uko mwabiduhayemo amabwiriza kwa Perezida wa Repubulika mu nama y'umushyikirano ushize. Amashuri 18 mpuzamahanga akorera mu Rwanda yemeye gushyira isomo ry'Ikinyarwanda mu nyigisho zayo. Urubyiruko rusaga 55,000 rwanyuze mu rugerero, ndetse muri urwo rwego abanyeshuri bagera ku 52 basoje amashuri yisumbuye bagize uruhare mu bikorwa bitandukanye birimo kubakira abatishoboye amazu agera kuri 382, ubwiherero burenga 6,000 n'ibigega byo gufata amazi. Hateguwe kandi gahunda y'urubyiruko rw'intore igomba kumara ibyumweru 8 kandi ishyirwa mu bikorwa mu turere twose. Mu gusoza ndagira ngo nongere mbashimire kwa Perezida wa Repubulika umwanya mwangeneye kugira ngo ngaragaze ibyakozwe mu gushyira mu bikorwa imyanzuro y'inama y'umushyikirano ya 15. Ndabashimiye, murakoze cyane.